yazana nyine nitwe tubikora ariko ngiye ubundi bamaze kubona byose byanze nkavuga ati final biranze. Ikindi kibazo nyamukuru ariko twagiye muri kabare baradusigaza kubera iki igitsina ko ngo kitabyayeho kitanyara undi mu oya ashobora no kunyara ko nyine ntabwo yabirenge wakundi nyine pe uramusambanya ukabona ko yoroshye cyangwa se n'ahandi gutya yararyamye gutya ko hari hatose tu ko byandi byo kuvuga ngo aranyarangageze hejuru ubona unabona bibaye gutyo gati yakuyemo inda nose ko biterwa n'iki nyine ubundi reba kuriya umugore nyine umuntu aba ari umugore nyamugore nyine washatse hari ukuntu nyine aba yaramenyereye wenda akavuga ati buri joro cyangwa se buri minsi 3 ndabikora nzajya mbikora hari imitsi bimenyera nyine gafunguka ari yirekura amazi nyine umuntu akanyara ariko iyo utasanzwe ubikora cyangwa ubimenyere ya mitsi nayo iribana kavuga ati wenda ni rimwe reba mbese na gutya wenda iyo urwaye nk'umutwe kavuga ati niba ndwaye umutwe uko ndwaye umutwe nzajya nywa ikinini cyangwa se uko ndwaye umutwe nzajya nywa amazi uko ugenda unywa amazi wa mutwe ugenda ushira ariko uko umenyereye ikinini niyo wagira uti ushobora gukira takibonye baba ntago byakunda sinzi bambyiye ngo nuko ngo barabikora ngo nuko batinya ntago ari uko batinya nyine kura iyo umuntu yamenyereye mbese uzareba iyo wamenyereye gukora ikintu nyine igihe cyose uba wumva nyine ushaka kugikora rero n'umuntu wamenyereye gusambana hari nyine nka gutyo wenda tuvuge niba wenda nka buri munsi ngenda nkaba mfite proti wenda nkaba mfite niba ntahuye nawe nkaba nawe nanjye ngera igihe niba wenda nayo noroshye bikagera igihe nkazajya nyara rero kwa kundi kuvuga ngo umuntu ngo wabyaye cyangwa iki nyine binaterwa iyo wabyaye hari imiti ifunga rero ikazagere kuri ayo mazi buryo ugira ngo aramuntu gatubona ageje nkiri akaba akoze kanyiranzu agakora kayaga ahubwo cyakora no kubeshya hari umuntu w'inshuti yanjye bogeje gutyo na nisani wamufatira icyuma ngari ko mukobwa oya abahungu barabikunda cyane ntabwo nyine ruri we byarabaye gutya nyine kwa kundi ahita kurega arahita atabaza ati muze murebe ati ntabwo byakunda ubu yahise kurega ni inshuti yanjye ariko hari ukuntu buri inshuti y'umuntu nyine wenda hari ukuntu navuga turi inshuti yanjye ugahita wumva nyine ko ari umuntu birumvikana nyine ni inshuti yanjye iri aho akambwira ati cyaza uriya mubebe kuri iyi nshuro ntanamugwaho ko abahungu bakunda umukobwa wanyarasinze erega biba byiyubashye oya akambanza oya wivuga no kunyara reba byo byonyine n'umukobwa basi usambanya ukumva ko yoroshye usanga ari free ibaze kuryamana n'umuntu noneho niba ari ikintu cya mbere kagira yarahinze niba ari ikintu cya mbere nanga mwa mukobwa mujya muryamana akabaho kisinzira ukarinda warangiza sinzi man usega tuvuganira nk'ibango ushobora gukoresha kugira mugihe uri mu ngiye nakubeshya nk'ibango ushobora gukoresha kugira ngiye nakubeshya wenda sinavuga ngo iki ucuze nuko woroshe ntago mbizi byaterwa n'ubona kure akavuga ati cyaza hari avuga ati wenda uriya mukobwa nta kigenda mani nanone biterwa ko hari abagusamanya akavuga ati uriya mukobwa ni mwiza ukaba wananyara akaba n'ugusamanya ukaba nkaho uri igiti hiryamira ugatuza oya ngo no kunyara amahoro bigira mu uruhare kamubwire mani uzi kuryamana n'umuntu njye simbizi pe ubwo nyine iyo ngereje aho nishimye n'induru yanavuga ukumva ndatabaje hagati harahiye ako hari umuntu mujya musambana ukabango none se nibanga turi batatu nta no gutereta buri bwo turiganiriye kuriya ariko kujyaza no gucumita ukundi tukiganiriye kamubwire pe nakubeshye ariko muri abo sister hari ahantu nyine bajya bakoze tukwa kubora nyine bajya bakubita gutya icyaze niyo napfa hejuru mu ndani hejuru wenyine njya bitavuga ati basi mumbabarire mu ndani no njya bitavuga ati nemeye icyaha kurya mu ndani nyine hari ukuntu wenda usambana mani biterwa nanone n'umuntu nyine ndabyumva ngiye nyine wenda simbizi ku cyanjye giti nyine nkunda bakora nyine bakoza habora nyine mo hejuru gatoya nyine akayikubita rushimbikana hari aho nanasara ibaze ko ntakubeshye pe nibwo mu buzima bwanjye nagiye kureba umutipe nkarara nagiye kureba umutipe
noneho nyine bisanzwe pe umutipe aza kutureba umushuti we nk'uko wenda twaba twararanye agahamagara uyu mujyana yaza kubasura none kwa kubora nyine umutipe yari avuye hanze kwa kubora nyine bajya bafite bya ebola bagasasa ubwo nyine twamaze kukiryamaniraho sinshaka kucyarekera nta nubwo byanakunda umutipe baraje w'inshuti ye nyine kuko yari ari inshuti yanjye uwo mutipe nyine tujya tuganira bisanzwe ari inshuti ye nawe ari inshuti nyine yari inshuti yanjye bisanzwe anari inshuti ye nawe avuye hanze arambwira ati mbabaririze kundeba twari twapanze ko turi burarane rimwe undi ngataha ati ntakubeshye ntiwanava ntegeye mu kazi ntabwo byakunda noneho uwo mutipe araza aransereza kubera ko yari yasanze nyine icyo kibazo twakiranditse ahita ambwira ati ye mukobwa nkubaze mwaraye mumesa byagenze bite nabwo ati nta kintu cyabaye titwahanaguye inkweto arasara avuga ati uriya mwana rwose ibaze ko nagiye kureba uwo mutipe kumureba gusa nta bisanzwe nta byo kuvuga ati wenda twavuganye ngaramo amafaranga nyine kureba nk'uko najya kureba inshuti yanjye tukendurenga tukanywa bikarangira nakubeshye navuyeyo ngati basi njye ntabwo nari nzi ko nameze gutya ntakubeshye yampaye amafaranga yamereje itike amereza senkani ahita amereza 1,100 ngo genda ugure ikinini gutyo gusa amuryohereje ubu ngubu niyo yaba ari hano mu kigo gato nawe uramuzi ndabizi ko umuzi niyo yaba ari mu kigo ntashobora igitegeko ajya atega agiye kuzimuka kandi ari konje mu kintu wambabara tugahura ntabwo byakunda uya bira bintu abantu barikunda pe serious sinzi impamvu none umwihariko hari igihe ariko bikorwa n'abaturage hari igihe ufata nk'umuntu ugiye kumukorera uzasanga nimba hari n'abari kuri nkari usanga nta gasanga uburiri buri kumuka bufunga niba ari ahantu hambere bitandukanye sibyo nkuko nka gutya uri gusambana n'umuntu wenda ngiye nkaba nshaka no kurekura inkari ntabwo byakunda ubwo niyo wagira ntoza burana amavangingo kireka nyine we nka gutya nyine umutipe arangije ngiye nkaba nakicara nyara bisanzwe kandi ahantu bitandukanye ntabwo ari ibyo byuvuze nibyo ahantu bitandukanye kwa kundi nyine amavangingo yo araza gutya nko kuri matera ukabona ko haje ikizinga bigahita byuma ariko ari nkari zo ntazuma uratoha burundu ntabwo byakunda none se ko hari igihe uva mu cyumba ukumva kiri kuruka bishoboka kandi kamubwira ubundi wenda abantu bakunda gusambana nka gutya nyine wenda nkaba nzi neza bakunda gusambana nka gutya mu nzoga sibyo wenda naba maze nk'amasaha nk'abiri nkagera nko mu rugo bisanzwe nkanywa amazi nta kibazo no nk'ejo se nkayanywa ntaribi ariko hari umuntu wenda tuvuge ngo nahereye uyu munsi ndi kunywa n'ejo ndazinywa n'ejo yamavangingo aragenda akaba nka za nkari umuntu nyine ajya kureba n'umuntu nyine iyo amaze imisa mu nzoga bisanzwe inkari zisanzwe ukuntu zijya zisa n'umuhondo rero niko n'amavangingo amera hari igihe ujya wumva ngo inzoga zivanze n'amaraso usanga umuntu ari gutitira byarageze hose rero kuriya nyine ukuntu umuntu anywa amazi njye niba ari ikintu cya mbere nubaha ariko nuko njya mu nzoga nkazinywa nkagera mu rugo nasinze hejo mu gitondo ntabwo nshobora gutuza ntaramara litiro 5 nta nubwo byakunda akadomoro k'amazi cyane menya ari nayananura uraryoshye rero njye njyanywa akadomoro k'amazi mu gitondo kare ni nk'itegeko ngomba kunywa itasi y'ibumba nyine ubundi nkamera neza uzanandebe iyo ntafite igisheke bafite inanasi cyangwa utundi tubuto dusanzwe njye n'ubwo wenda njyanywa n'inzoga wenda nyine njya mfata n'undi mwanya nkavuga ati reka njye niba ngibi impamvu bajya bavuga ati gutya nyine ntabwo njya nanuka niba ari ikintu cya mbere nkunda imbuto nkunda amazi nibyo bintu sari nk'igihe tujya duhura ukabona nsa nabi mu maso nyine mfite nk'ibiheri imeze ukuntu ngiye ikintu cya mbere niyiziho iyo maze iminsi nk'itatu ndi kunywa ku mayoga kuko njye niba ari ikintu cya mbere kitajya kimbaho sinshobora kuba nasomye ku nzoga ngo nzanire ibiryo
niba wafatiraho icyuma ubwo nyine ntiguhita ndyama rero ngewe kubera ko njya mpita ngira amarejije bihita bigaragara ugahita ubona ko nsa nabi nyine ako niba wenziga nk'ubu ngubu nka nibwo nkagera mu rugo nkariye utubuto cyangwa nkazaturya ejo mu gitondo mba meze neza. none se hari ijambo watubwiye kare hari umukobwa ukubwira ngo ntabwo winyaza wowe wamushiramo imbere uruhu akaba ari hanyara akakubwira ati kamubwire sibyo karukubora ibyo mwajya avuga ngo umukobwa aba yaracimye hari abantu baba batagira ibishimo kwa kundi nyine wowe ujye umukoreza nka bora hejuru nyine akishima wowe zikaba zirimo ndani birashoboka. Hari n'undi kwa kundi nyine umuntu aba afite imishino wowe ugakubita gutya ugakubita ku mishino nabwo ugahita ubona akanyara. Hakaba n'undi nyine bisanzwe bacumita bikaba atandukanye nyine niyo mpamvu nawe ujya uvuga ati wenda ukaba wavuga ati ngiye nk'umuhungu umukobwa ibi ndabikoze biranze umukobwa ukavuga ati umukobwa ufite kinini ntunshimisha cyangwa se umukobwa ufite mbese ngiye mpamvu ngiye njya mvuga ati gusambana ntabwo ari ibintu nyine umuntu avuga ati ngo numvishe runaka ngakora ibi ntabwo ari ubwo ugera kukigeraho ukishakira positeri zawe none sibyo ko nabo baba batandukanye njyewe wenda gutya iyo nasambanye n'umutipe rimwe bitanarenze dusambana ari inshuti yanjye gutyo nyine duhujwe n'amayoga kuko twe twasangiye kwa kundi nyine ndavuga ati ntabwo nataha mu rugo saa sita nta munsi reka turarara turi batatu niba ariko sa ntabwo sinaryamana n'umutipe urenze umwe none ngo njye ubone nararanye n'ubwo nawe turarana ntabwo byakunda noneho umutipe turarana bisanzwe kwa kundi nyine niba atari ukwiyumvamo umuntu mera nk'igiti ndaryama akora ibyo akora arangije araryama asinzira ikibazo none nka gutya mama muri kumwe wenda hari ukuntu ahita guhapa avuga ati karaga ntabwo hari ukuntu wenda nka gutya niba narahaye uyu nguyu nawe nkaguha wenda nkacimiye nyine akaba yarashinze kagatura mwana niwe wanjye undi agahita agati uriya ati kiriya kigoryi ati ni ukumubona agenda nyine buri wese akavuga nshimye akaba yahagaraka niyo bitandukanye bitandukanye nshimye agahagarara akamburanira akavuga turiya mwana njye nanayamani ati ukuntu akora rero wagera kundi ukumva yahise avuga ati uriya aturiya niwe mwirwa muvuga mwayagariye mwasaze ni ibisanzwe mwana njye hari umumotari wa hano mu Kingutu yaje kundeba ubu na moto yazayigurisha oya nyine yaje kundeba ahantu bisanzwe nari ndi kumwe n'umutipe njye nyine niba ari ikintu cya mbere nanga sujya ubona ko njye abantu ba hano mu kintu cyose tuziranye niba ari ikintu cya mbere nanga ntabwo njye nyine mba nshaka guciringira hano mu Kinigi niba nshirinze nicizanjye mu mujyi ngataha rero uwo mumotari aza kundeba ndamubwira ati ni umushuti wanjye ndamubwira ati rero nta mafaranga mfite nta tike mfite ngwino umfate nyine ujyane mu rugo gatisha nta kibazo niba bagusindishije akaba bakwimye itike nariwe kanze kukureba usanga umutite nyine ntabwo ari njye yari ari kubwira nyine wo mu kabari hagati ati mu buzima umutipe hagati rero nta mafaranga yari afite pe ntabirenze ameza amafaranga ameza 20,000 ngo nige moto hejuru nka mu gitondo yanyirije na 140 ati baby wowe wanjye gusa ko ukuntu nteye ngiye mfite amafaranga dushobora kujya mfite amafaranga reka turiya mwana afite amafaranga kuko niba nyafite ukaba uri inshuti yanjye ndavuga ati wera tugere njye kugutama none mera ajya ambwira ati mwana wa kuri ikigoryi nyine kwa ko nawe ufite nyine umusheri wo mu diaspora akazajya ambwira ati ndindaya iki n'iki nambwira ati ntabirenze uko bakubwira uzajya ubifata gutyo nuko noneho uzi kugira ngo umuntu mukundane imyaka irenze 4 mani niwe muntu nigiye gukundana wenda nkazajya mutendekeraho gutyo niwe muntu wansambanyije disu ko ntabwo mwibagirwaga ntabwo njya mwibagirwa nawe ajya abona niyo mwamuri abana ntiwamwibagirwa nawe ajya abona gutya nakoze akagati wabaye gutya ngatisha none nyine ngahita nzana akantu kuko byangatisha wapi ntabwo byakunda mfite she wahe ubu n'abasheri bakwemera niba bagira indi shange kakubwire rero burya nshimye niba navuga nuko nabaye nyine hari ukuntu mani ujya ukundana n'umuntu
akagukina wenda penge nkaba nakwishyiramo nkagukunda uri kunkina nibyo wanze kare nawe ntashira ugira musore nawe yarabyaye ariko ntabwo ikiza nshinzwe bagiye kambanza nkubwire sibyo waza ukambwira ngo rero Aline ndagushaka sibyo mugakora ibyo murakora ngiye nkaza nkakubwira ati wenda uri inshuti yanyu tugiye kugenda duciringe tugiye kuryamana birangiye sibyo ntabyo kubaka ku buryo utambona nk'umvuye oya wivuga ngo ntabyo kubaka kabanze nkubwire mani uzi umuntu kwizeza ibitangaza akazabona yarigende akakwereka ko muri kumwe akazashituka yarigende uwo muntu anafite n'umuhoro cyangwa se afite ikindi kintu yanakwicisha ukavaho umuntu akakwizeza ibitangaza niwe muntu wa mbere wanyigishije gutunga smartphone niwe muntu wa mbere wanyigishije kwiyandika neza ambwira ati gura iki kandi uko abimbwiye niba wenda anyohereje ifoto y'ikintu ngomba kugura anyohereza n'amafaranga yinganye nacyo akunda mama akazajya abwira mama akambwira yarageze muri Amerika ati ngiye kukohereza amafaranga wenda ngiye kukohereza 200 cyangwa 100 genda uragurira mama wenda igitenge tumuhereze wenda na 30 ya fanta andi yose genda yishimishe nkajya mu mapisine nkajya he nkagira ute ama iPhone baragura ibiki mani mbayeho neza handi byadanje mwakazajya mbwa ati bebe nshaka gukora gutya ngati mari umurwa nkabwa ati mugisha arambwiye ngo njye Kigali gusura bene wabo so wamurekeye nkajya Kigali nkajya gusura bene wabo inshuti ze byose akavuga ati agahamagara mama kambwa ati mama reka nyine mutumye hana mama kavuga ati ndinde kwanga umudiaspora gatanga ati genda aho mugisha yagutumye nkabana oya akangubwira impamvu mani bibaze gukundana n'umuntu mugakundana nta bwenge uzi ijambo namubwena n'isaha urambwira ati uri umugwa muri na satani ye nambwenda ambwira ati mbonye nagukunze nzuriwe ntateganya icyo uzabaca niye twakundanye aba mu Rwanda dukundana biraho afite akazi gasanzwe nk'akabana nyine ntago twanganye ngo twangane byerure gusa arampfirana n'ubu ngubu nyine murajya kundana ntago nge nakundana na ngamarire nagaza gukorera